ikaze mu kiganiro ubwiru bwa Bibiliya. Uyu munsi tugiye kwerekeza hagati y'igitabo cy'abacamanza ndetse na Samweli wa mbere. Ni kimwe mu bitabo dusanga muri Bibiliya cyitwa Rusi. Ni igitabo cyitiriwe Rusi. Uyu Rusi yari muntu ki? Rusi yavukiye mu gihugu cy'Imowabu, ni mu bwami bwahoze ari butoya, bwahoraga bushyamiranye n'igihugu cya Isirayeli mu burengerazuba bwacyo. Bari bafite umurwa mukuru witwa Dibon, kuri ubu ni muri leta ya Jordania. Icyo gihe ni igihugu cyahanaga imbibi na Kanani, ariko ubwo bwoko bwari abanzi bakomeye b'Abisirayeli bahoraga bashyamiranye. Izina Rusi risobanura umugore ukundwa. Ubwo inzara yateraga i Buyuda, Elimeleki umugore we Naomi hamwe n'abahungu be babiri Mahaloni na Kiliyoni bavuye iwabo i Betelehemu basukira mu gihugu cy'i Mowabu. Aho niho Elimeleki yaje gupfira. Mahaloni ashakana na Rusi, Kiliyoni ashakana n'umuvandimwe wa Rusi witwaga Orpa. Ariko nyuma y'imyaka icumi gusa abo bagabo babo Mahaloni na Kiliyoni nabo baje gupfa. Igihe cy'inzara yaje gutera i Betelehemu kirangiye, kubw'urukundo n'icyubahiro Rusi yahaga nyirabukwe Naomi yanze kumusiga, bagarukana i Betelehemu, ariko Orpa asigara i Mowabu. Rusi yaje gukundana n'umugabo witwaga Bowazi w'umwisirayeli wabaga i Betelehemu, biza no kurangira banabanye. Bowazi yaje gutwara Rusi amuvana mu buzima bubi bw'ubupfakazi n'uburushyi amugira umugore. Rusi yemeye kureka iwabo n'imana zabo, ahitamo kuba umuyuda nyawe. Kugeza ubu Rusi afatwa nk'umugore w'igitangaza wakoze amahitamo atangaje. Rusi wanaje kugira uruhare mu gusoza isezerano ryo kuvuka k'umwami wacu Yesu Kristo. Ubuzima bwa Rusi bugaragara nk'ubwagiye bubamo uruhurirane rw'ibibazo, urusobe rw'intambara, ariko inkuru ye igaragaza ko harimo umugambi mwiza w'Imana mu nzira zayo zuje urukundo rwinshi cyane. Dawidi yaravutse, ndetse mu rubyaro rwa Dawidi niho havuyemo Yesu Kristo, intare yo mu muryango wa Yuda, igishyitsi cya Dawidi. Iyi nkuru wayisomye kenshi muri Bibiliya. Reka ibibazo byose byabaye kuri uyu mugore Rusi tubishyire ku ruhande, maze duhange amaso umugambi w'Imana mu gucungura isi binyuze muri uyu mugore. Rusi yakurikiye nyirabukwe nk'aho ari mama w'umubyara mu nda i Betelehemu. Rusi yemereye Naomi gukora ibyo amusaba kugira ngo arebe ko Bowazi yamugira umugore. Ibintu byaje gucamo, maze akanyamuneza agataha mu maso ya Rusi. Umuhungu wabo Obedi yabyaye Yesayi, Yesayi yabyaye Dawidi, umwami ukomeye wa Isirayeli. Rusi ni umugore umwe mu bagore batanu bavugwa mu gisekuruza cya Yesu Kristo, aribo Tamari, Maraya, Rahabu, Batsheba na Mariya. Inkuru wasanga mu gice cya mbere cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo. Mu miterere ya Rusi, Rusi yari umugore ufite imico idasanzwe. Ikindi ni uko yari intwari yanezezaga umugabo we, yari umukozi, ntiyari umunebwe mu mirima n'ahandi. Uburyo Rusi yabereye umukobwa mwiza Naomi byamuteye kumukunda cyane, ndetse amufasha kwegukana umutima wa Bowazi, birangira babanye. Inkuru yashaka kutwigisha iki? Nk'uko twabitangiye, twabonye ko Rusi atakomokaga mu bwoko bw'Abisirayeli, ahubwo yakomokaga mu bwoko bwahoraga buhanganye n'Abisirayeli, Abamowabu. Kuba atari umwisirayeli arashushanya abanyamahanga. Bowazi ahagarariye Kristo, Mahaloni, umugabo wa mbere wa Rusi. Izina rye ni ukuvuga Mahaloni mu Giheburayo risobanura kurimbuka cyangwa kudandabirana, bisobanuye ko byari ngombwa ko apfa maze agahura na Bowazi. Mu Giheburayo bisobanura umuntu utuwemo n'imbaraga, umunyembaraga bya nyabyo. Uwo ni Kristo. Igishushanyo cy'iyi nkuru gikomeye. Igitabo cya Rusi kiducira amarenga urukundo rwa Kristo n'itorero, umubiri we ukubiyemo abanyamahanga ndetse n'Abisirayeli binyuze mu rukundo Imana yakunze abari mu isi, maze ikohereza umunyembaraga wayo ngo yitangire abanyantege nke mu gihe gikwiriye, kandi yikunkumura urupfu nyuma y'iminsi itatu yongera azuka n'ubwiza n'ubutwari bwe. Amateka Rusi agaragaza ko umuryango we wari ugizwe na sebukwe Elimeleki, nyirabukwe Naomi, umugabo we wa mbere Mahaloni, umugabo we wa kabiri Bowazi, umuvandimwe we Orpa, umwana we Obedi, umwuzukuru we Yesaya, umwuzukuruza we Dawidi, wakomotseho Yesu Kristo. Mwakoze cyane kubana nanjye. Kora subscribe ujye ukomeza ubone ibiganiro byacu ko tubishyizeho ubwiru bwa Bibiliya. Njye ndi Isa Noel Kanijabo.